Nongeye kubaha ikaze mwese mudahwema gukurikira ibiganiro byacu yino wa mwanya w'amakuru avugwa mu isi y'ubukamana. Reka tuhereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Aho mu Pasteur Wilkwa Tiffany Motogomeli w'imyaka 41 umuhanzikazi Biyose w'imyaka 41 umurosikazi uhagarariye abandi avuga ko abakristo bose bakwiye kumenya ko ari sekibi ndetse ko kwitabira igitaramo cya Biyose bishobora kwangiza ubugingo bw'uwizera Yesu. Uyu mugore w'umuvuga butumwa avuga ko atumva uburyo umuntu yaba umukristo yarangiza akajya kwitabira igitaramo cya Biyose kandi abizi neza ko we n'umugabo we JC bitakiri ibanga ko bakorana na Sekibi ariyo Illuminati. Yagize ati niba hari umwe muri mwe abakristo ujya mu gitaramo cya Biyose ndamuvumye mu izina rya Yesu, ni gute wiyita umukristo? Icyakora nyuma y'aho abantu batandukanye babonye amashusho y'uyu mugore ari kubwiriza avuga ko Biyose ari umurozikazi uyoboye abandi, bahise bagarura ubutumwa yigeze gucisha ku rubuga rwa Twitter muri 2010 avuga ko yabaye imbata y'indirimbo ya Biyose yitwa Why Don't You Love Me. Tugenekereje mu Kinyarwanda ubwo ni ukubera iki unkunda, ndetse ko yanitabiriye igitaramo cya JC na Biyose muri 2014 ariko asubiza avuga ko mu mwaka 2015 mu kwezi kwa munani nyuma gato y'icyo gitaramo bamwibukije ko yitabiriye yahise akizwa arabatizwa, ngo ibyo yanditse kuri Twitter mbere y'icyo gihe yari mu buyobe nk'uko abandi bose baburimo muri iki gihe. Amakuru yaciye ubukamana reka tuyakomereze hano mu Rwanda binyuze mu mashusho yafatiwe muri rumwe mu rusengero rwa hano mu Rwanda. Hagaragaye umupasitori wategekaga umwe mu bantu bari baryamye hasi bivugwa ko yari ari kuvugirwamo na Satani. Muri ayo mashusho uyu mupasiteri abavuga ko umuntu uri kuvuga atari we ahubwo ari Lusiferi uri kumuvugiramo. Ururimi rwa Lusifa, Lusifa So Peter qui dit que les enfants allaient rechercher. Lucifer. Ari kumbwira icyarabu kanacyo nzi. Reka muvugishe mu Kinyarwanda Lucifer Satani. Satani, I want I go to Pikiti Gani Nima. Ni izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ivuga. Lucifer. Bamwe mu babona ibi bavuga ko bino ari ubuyobe ndetse no gushaka amaronko kwa bamwe mu bapasitori baba bashaka kwerekana ko bafite imbaraga zidasanzwe kugira ngo bayobokwe n'abantu benshi. Naho ihuriro ry'amatoro ya Anglikani mu bihugu bya Afrika, Asia na Amerika y'Amajyepfo yaciye umubano burundu na Anglikani y'Ubwongereza yafatwaga nk'icyicaro gikuru cy'iri dini ku isi. Impamvu yo guca uyu mubano ni umwanzuro Anglikani y'Ubwongereza iyobowe na Musenyeri Justin Welby iherutse gufata wo kwemera umubano w'abana bahuje ibitsina. Itangazo ryasohotse kuri uyu wa mbere nyuma y'inama yahuje abakuru b'amatoro 10 ya Anglikani muri Afrika, Asia na Amerika y'Amajyepfo, rigaragaza ko bababajwe n'umwanzuro w'itoro ryo mu Bwongereza wo guha umugisha uko kubana kw'abahuje ibitsina. Bagaragaje ko kandi Anglikani mu Bwongereza atandukiriye cyane inyigisho n'ukwemera itoro ryagenderagaho, bityo ko batakirifata nk'itoro rikuru rikwiriye kubera icyitegererezo ayandi nubwo ariho Anglikani yakomotse. Aba basenyeri bavuze ko amatoro yiyomoye kuri Anglikani y'Ubwongereza agiye guhura akarebera hamwe uburyo bashimangira umurimo w'ibwiriza butumwa rishingiye ku mahame fatizo itoro ryashinganywe agendeye ku nyigisho za Bibiliya. Biteganyijwe ko ku nteko rusange yo kwiga hazaza h'itorero izaba guhera tariki ya 28 Gicurasi kugeza tariki ya 31 Gicurasi 2024 ikabera i Cairo mu Misiri. Abasenyeri 12 bo mu itoro ry'Abangirikani batangaje ko batagifata musenyeri mukuru wa St. Barry Justin Welby nk'umukuru w'itoro ry'Abangirikani ku isi nyuma y'uko afashe icyo cyemezo cyo kwemerera abaryamana bahuje ibitsina kwinjira muri urusengero.
naho Papa Francis yagize Padre Jean Malivianne kwagira Yesu umushumba wa diocese ya Kibungo. Yarasanzwe ari umunyamabanga mukuru wa Caritas Rwanda. Padre Rwagira Yesu yabwiye igihe dukeshe inkuru ko aya makuru yamenye ari ku nyondo mu kazi gasanzwe akora muri Caritas Rwanda. Ati inkuru nanjye nyumvise mu kanya gashize nabyakiranye ukwemera nabyakiranye icyubahiro dusanzwe tugirira Kiliziya Gatolika yacu. Nashimira Papa na Bepiskopi bangaragarije icyo cyizere kandi nanjye numva nyuzwe no gukomeza gukorera Kiliziya n'abantu bose. Padre Rwagira Yesu yavuze ko yishimiye guhabwa ubutumwa muri diocese ya Kibungo, akabasanga arimo abavandimwe barushijeho gukura hagati ye n'abakirisitu b'iyi diocese. Ati ijambo bafitiye ni ukubashimira. Ubusanzwe twebwe abakirisitu babatijwe twese tuba dufitanye isano iruta iy'amaraso. Ubu ngubu rero bibaye amahirwe kuko iyo sano igiye gukomera bya hafi kuko tuzaba turi kumwe aho ngaho i Kibungo. Padre Felicien Mujyambere wa diocese ya Kibungo yabwiye gihe ko ari inkuru nziza ku bapadiri n'abakristo ba Kibungo kuko bari bamaze igihe bategereje umwepiskopi ubana nabo ubuzima bwa buri munsi. Diocese ya Kibungo yari imaze imyaka ine idafite umwepiskopi bwite kuko Kardinali Antoine Kambanda yahawe ubutumwa muri Arikidiocese ya Kigali akaba yari umuyobozi wayo. Padiri Mujyambere yavuze ko kuba Kardinali Kambanda afite indi diocese bwite ayobora byari ngombwa ko n'iya Kibungo ihabwa umushumba bwite. Diocese ya Kibungo iherereye mu majyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba mu Burasirazuba bwayo, ihana imbibi na diocese Rurenge Ngara yo mu gihugu cya Tanzania, mu majyepfo yayo ihana imbibi na diocese ya Muyinga yo mu gihugu cy'u Burundi, mu Burengerazuba bwayo ihana imbibi na Arikidiocese ya Kigali, naho mu majyaruguru yaho ihana imbibi na diocese ya Byumba. Igizwe n'uturere twa Ngoma, Kirehe, Kayonza, igice cy'akarere ka Rwamagana n'agace gato k'akarere ka Gatsibo. Diocese ya Gatolika ya Kibungo yashinzwe ikuwe kuri diocese ya Kabgayi. Icyo gihe yari Arikidiocese ishingwa na Mutagatifu Papa Paulo wa kane kuwa gatanu Nzeri mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu n'umunani, maze atorera Musenyeri Yosefu Sibomana kuyobora nk'umwepisikopi wayo. Musenyeri Sibomana yasimbuwe na Musenyeri Federico Rwebwe Janga watorewe kuba umwepisikopi wa diocese ya Kibungo kuwa mirongo itatu Werurwe mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kabiri. Yimikwa kuri eshanu Nyakanga mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kabiri. Kwa makumyabiri n'umunani Kanama bibiri na karindwi, diocese ya Kibungo yahawe umwepisikopi wa gatatu ariwe Musenyeri Kizito Bahuje Imihigo wari usanzwe ari umwepisikopi wa Ruhengeri, maze yimurirwa muri diocese ya Kibungo. Ku itariki ya makumyabiri n'icyenda Mutarama bibiri na cumi, Nyirabutungane Papa Benedigito wa cumi na gatandatu yakiriye ukwegura kwa Musenyeri Kizito Bahuje Imihigo, maze asaba Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa wari Arikiyepisikopi wa Kigali kuyibera umuyobozi. Kuwa makumyabiri Nyakanga bibiri na cumi na gatatu, diocese ya Kibungo umushumba wayo Bwite Antoine Kambanda wayiyoboye kugeza kwa makumyabiri n'umunani Mutarama bibiri na cumi n'icyenda, umunsi yimikwaga nka Arikiyepisikopi mushya wa Kigali, maze akomeza no kuba umuyobozi wa diocese ya Kibungo.